ikaze mu kiganiro Real Women muri kumwe nanjye Christelle fatanyije na Eddy Pascal. Tumaze rero iminsi twibaza ku kibazo cy'aba Miss. Hari aba Miss ngo high school, Miss University, Miss Rwanda, se biriya bintu iyo bagiye gutora Miss ibyo bigenza gute? Nge rero mbona bitorera abakobwa bananutse barebare. Nago ibindi bagenderaho ntago mbizi pe, ntago mbizi cyane. Niba ari Miss Rwanda barebera ku ruhu rw'umuntu, umwe mbona ari inzobe, umwe nkabona ari igikara. Namakuru menshi mbifiteho. Natwe nta makuru tuyafite, ariko Belize yagiye mu Miss Rwanda atubwiraho nk'akanosyo gake yabazi. Icyo navugaho ni uko buri Miss Rwanda buri mwaka ifite kriteriya zayo. Bafite uko bavuga ati turashaka umuntu ufite 1m80, turashaka ntabwo color skin doesn't count. Bavuga degree as in amashuri ugomba kuba ufite imyaka se imyaka ibintu ntabwo ari ibintu biri kind of discriminative cyangwa iki bajyana gusa ibintu bisanzwe gusa imyaka ibintu nk'ibyo. Tuvuge nk'umukobwa batoye mu Rwanda mwaka runaka, wowe nubwo ko uri wari ubyujuje cyane kuruta abandi? Oya, ntabwo ari ubyujuje, ntabwo ari nawe uri mwiza kurusha abandi mu Rwanda, ahubwo baba bafite ubushake no kuba yafashe ya step yo kugenda mu bijyamo. Bashobora ko hari umwiza umurusha, ariko yicaye mu rugo atashobora no kuvuga bite. We nari mvuze ko tuvuge niyo barafashe abantu 25 bangahe bakagera kuri finale, uwo bagiye bakavanamo ni uko aba ari wenyine wujuje izo criterias cyane kurusha abandi? Buri gihe iyo bagiye gutora biranabagora cyane, bavuga ngo hari igihe barushana amapercentage make, hari igihe ushobora kugenda imbere uwagamije kuvuga ibi ukavuga ibindi ukagira agakosa ukora, bagenda bakura bakurikijeho utuntu dutandukanye. Ese nkawe ko wagiye mu irushanwa rya Miss wumvaga ufite icyizere cy'uko uzatsinda? Hanyuma se ko utakigiye wumvise? Ndapfiriye. Icyo nzi nyine nakoze ibishoboka byose, ariko ni nka kuri ugiye gukora exeta hagatsinda igice ikindi gice. Ariko hari akantu wavuze, hari akantu wavuze ngo buri mwaka bagira ikintu bagendera, ntabwo nari mbizi. Ni ukuvuga ngo buri mwaka bagendera kuri ibi, hari igihe babihindura umwaka ushize igihe baturaga igihe promosiyo ya Colombe bari bashyizeho amashuri, ariko uyu mwaka nta mashuri bashyizeho. Urumva hari igituntu kinyina duhindura cyangwa duhinduke, sinzi biterwa n'uko wabishyizeho. Ok, kugira ngo batumare impaka tugiye kubonana n'umushyitsi wacu Julie Carole. Julie Murenzi atumare impaka kugira ngo atubwire exactement ese bakurikiza iki kugira ngo batore Miss Rwanda naho mukara. Abadukurikiye twabibutsa ko Julie Murenzi niwe uhagarariye jury itora Miss Rwanda mu gihugu cyacu. Akarusho burya ngo Julie yabayeho na Miss ngo ahantu ngo hanze mu mahanga. Ndumva nshaka kumva ukuntu ubu ngubu sibyo byari byose amaze kugira imyaka myinshi, ese aracyumva ka kantu kamukoraho ko kuvuga ko yabaye Miss, ko ari Nyampinga ubu ngubu, ubundi ukajya ubona abandi bari kukunyuraho nyine ba Nyampinga nyine bo muri generasiyo yindi ko gati na YouTube reka tumare impaka nawe mukanya. Mwiriwe neza? Umuntu asa neza cyane. Urambeshye ariko ntacyo. Okay, tugashaka kubabaza umwe atagiye ryari ibintu byo gukora fashion modeling cyangwa imideli cyangwa Miss Rwanda ibintu bijyanye nk'ibyo mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda? Mu Rwanda cyangwa in your life generally? Ubuzima bwanjye nabitangiye kera cyane, mfite nk'imyaka 15, ariko ntaho bihuriye na Miss Rwanda. Miss Rwanda natangiye mu 2009 aribwo bampitagamo kuba jije mukuru wa Miss Rwanda no kubigisha no gutraininga abakobwa. Ni ibintu watangiye as a passion? No, it's not, ntabwo ari passion yanjye na gato. Narabitangiye kubera ko numvaga ko igihe cyari kigeze ko Miss Rwanda abaho nko mu bindi bihugu. Mu by'ukuri ntabwo nabitangiye nka passion yanjye, kuko njye no bya modeling ninjye wabyivanyemo aho nabaga hanze, ntabwo ari passion yanjye. Ariko mu gihe minisiteri yampamagaye iti dufashe, ntabwo nari kwanga gukorera igihugu cyanjye niba bari bafashe icyo cyemezo cyo gukora Miss Rwanda mu 2009. Ese urabona igikorwa cya Miss Rwanda gikenewe? Kuri jyewe ntabwo gikenewe. Nibirangaza abakobwa bazabe babikora, niba banze bige bavemo ba enjeniyeri, bavemo abaganga, bavemo abapilote, bavemo ibindi, kuri jye ntabwo gikenewe, ntabwo ari cyo priority. Ntabwo ari cyo priority. To asking if it's necessary. It is not.
Great. Kubera iki wumva washobora kujya muri jury y'ibintu itemera utari convinced? Igitangira mu 2009 narabyemeraga. Nabiri mbifitemo icyizere mbona vision yabyo. Nyuma biza guhinduka ukundi. Bitewe ntabwo nzi cyabitewe byatewe sina no mu byukuri sinabimenya nk'iyi Miss Rwanda iherutse rwose kuri jyewe naravuze nti se iyi ni kimwe na yindi twarakoze mu 2009 cyangwa 2012 nyuma nza guta faith icyizere cyanjye kiragenda ariko hari ikintu specific cyatumye uti yo faith kirahari yes can we know that cyatumye nti yo faith ntabwo wazana wagira wakora Miss Rwanda ukayiha abantu batari abagore ngo ari bo bayi manejinga ndabivuga nk'umubyeyi ntago bimanejingwa ubundi Miss bindi bihugu bimanejingwa n'abagore ntaho biba bihuriye n'abagabo rero iyo hajemo companies z'abagabo nanjye ubwanjye sihane uretse ko ngiye ntanashaka ko umwana wanjye abijyamo nta nibyo ashaka nayo Imana yaramfashije narayibisabye ariko nta mubyeyi wa ya nta wakagombye gushyira abana be mu birura yes urumva nta kamaro actually umva misura nta kigifi kuri njye nta ndangagaciro igifite okay ariko urumva hari ikintu uvuze ko utakiyemera cyangwa utagiye agaciro hari ikintu umva instead bashyiraho cyaha agaciro umwana w'umukobwa kurusha Miss Rwanda cyane ntibayishinga abagore hanyuma ibe sponsored by private sector urumva ariyo amelioration yabo yes azi ni nk'umukobwa ubona yajya muri Miss Rwanda umukobwa yahagarira abandi bakobwa mu Rwanda urabona yaba afitiwe kind of criteria mu mukobwa nta nkunze uko yitwaye Miss Rwanda 2000 bibagirwa amazina oya Colombe uburyo yitwaye ndabishima can you develop Colombe mbona afite vizio afite aho agana aracyicisha bugufi aracyafite humility ese iyo batoye Miss Rwanda nk'uyu runaka baramukurikirana bakamenya ibikorwa nicyo kibazo navuze nyine bakabishinze ibintu byo nka society company y'abagore bakamukurikirana bakamuhaba hafi ntabwo umwana w'umukobwa utararenza imyaka 25 ngewe yaba yakurikiranwa n'abahungu cyangwa n'abagabo akaba aribo bamanejinga so the issue nuko adafite abamufollowinga ngo habe company imukurikirana agire license arepresente igihugu nkuko bikwiye about the criteria muvuga kutosha kumenya ya criteria umukobwa agomba kuba afite taye runaka afite amashuri runaka cyangwa kuri jyewe zira criteria bagenderaho ndazemera uretse ko ariko byo ni jyewe personally umukobwa wese agomba kuba azi ikinyarwanda azi n'umuco wa kinyarwanda ibyo ngibyo byo nta ndi zero tolerance ushatse kuvuga physical kuri physical ntabwo ni ngombwa ko umukobwa wananutse cyane sinzi impamvu kuko beauty y'abanyarwanda kazi ntabwo ari ukunanuka n'abirabura kazi ahesha sinzi impamvu rero aho ntemeranya ni ibiro ntabwo tuba dushaka maneke cyangwa modo tuba dushaka Miss Rwanda but is it a beauty competition is a beauty competition right so kubote umukobwa kuba nyine iyo muwa mushaka kuri jyewe mbashaka umukobwa mwiza mu Rwanda rero ni na benshi hafi ya bose ni beza icyo gihe rero hari ubu bafite icyo abarusha hari ubu barusha kuvuga hari ubu barusha kwisobanura hari n'abazi gusekera abajije ibyo byose tubigenderaho akanezeza public ariko ntabwo bivuze ko abaruta abandi buryo bose baba ari beza okay n'inama wagira Miss Rwanda uwari we wese Miss Rwanda uzaza uzakurikira azagendere ku nzira ya Colombe Colombe azamubere metron niba bishoboka